Celui qui est venu donner la vie, tu étais la vie toi-même. Tu n'étais pas celui qui est venu donner la paix, tu étais le prince de paix toi-même. Tu n'étais pas celui qui est venu dire la vérité, tu étais toi-même la vérité. Tu n'étais pas celui qui est venu montrer le chemin, tu étais le chemin de la gloire, de l'élévation, de la magnificence, du triomphe, de la prospérité, de la victoire. Alléluia! Ce matin, je vais établir l'Église de Dieu, la vérité de Dieu. Je vais établir dans ce pays et ici ce matin le salut. Le salut. À partir de ce matin, là où tu rentres, le salut rentre. Là où tu rentres, le salut rentre. Salut de délivrance, salut de liberté, salut de guérison, salut de révélation, salut d'autorité, salut de sagesse, salut de bonheur, salut de gloire. Nous sommes ton salut dans ce monde de notre roi. Et dans le ciel, où en 86, décidons après la grande croisade que j'ai faite alors à Kinshasa, étant le premier Africain à faire une croisade au pont Kasavubu, après les Jean-Louis Jaillet, après les Osborne, je fus le premier noir à faire la campagne au pont Kasavubu. Et après, j'ai vraiment eu à cœur d'abandonner le travail. Étant un inspecteur commercial dans la société du pétrole, où je gagnais beaucoup d'argent. Alors mon épouse Astrid m'a dit, mais papa, c'est avec ton argent que même mes parents vivent. C'est avec ton salaire que ton père, tes parents vivent. Et c'est avec ton salaire que nous recevons les maisons, que nous aidons les hommes, les femmes de Dieu à faire leur mariage. Mais tu décides de sacrifier tous ces gens. Je dis, Astrid, tu as raison. Je ne veux pas m'aventurer et puis revenir dire, oh Seigneur, je reprends le travail. Non. Et je suis allé chez les moines à Kinshasa. Ils m'ont donné une chambre. Je suis rentré dans cette chambre le premier jour et j'en suis sorti le 53e jour, sans miettes de pain, sans bouillie. Au 43e jour, j'ai senti une main à 14 heures qui m'a touché la poitrine. Je me suis retrouvé dans le ciel, devant un boulevard. Peut-être tous ne sont pas arrivés en France, à Paris. Mais quand vous voyez comment les gens s'attroupent à Paris, courent dans tous les centres comme s'ils étaient des fous. C'était comme ça. Je dis, mais quel est ce monde? Et voici tout ce monde sur ce boulevard. Des pasteurs qui avaient la Bible, des gens qui parlaient en langue. Je me suis mis derrière eux, pensant qu'ils allaient à l'église. Et du côté droit, dans un kiosque, tout en or, un ange grand avec des grandes ailes, il m'appelle, ta
Talingano, Talingano. J'ai dit, mais qui connaît mon nom ici pour m'appeler Talingano, Talingano? Et il fait sa main, viens. Et je viens le retrouver. Il ouvre un grand livre et il met son doigt sur mon nom écrit en lettres d'or. Ton nom est écrit en lettres d'or. Et je lui dis, mais laisse-moi d'abord aller à l'église. Les gens courent pour aller à l'église. Il me dit, non, ils ne vont pas à l'église, ils vont à l'enfer. Comment quelqu'un qui a la Bible peut aller à l'enfer? Comment quelqu'un qui parle en langue peut aller à l'enfer? Il me dit, ils n'ont que la Bible, mais ils n'ont pas la parole de Dieu. Je dis, ils n'ont que la Bible. Combien possèdent la Bible au milieu de nous? Et ils sont des sorciers. Combien possèdent la Bible ce matin? Ils ont la haine dans leur cœur. Combien possèdent la Bible ce matin, parlent du mal de leurs frères et de leurs sœurs? Combien de pasteurs possèdent la Bible et ne sont pas prêts à se réconcilier avec son frère pasteur? Combien? La Bible est utilisée par Satan. J'ai vu Bongo. Bongo m'a montré une Bible. turabasuhuje mwese inshuti zacu za channel yacu, ku bakunze kudukurikira ndetse dusaba n'abandi bose bagera kuri channel yacu bwa mbere ko mwakora subscribe mu by'ukuri kugira ngo tujye tubageza ibiganiro bitandukanye. Ubu uno munsi tariki 19 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2026 tugiye kubagezaho ubuhamya bw'umukozi w'Imana witwa Charles Talingano. Ni ubuhamya yavuze mu ncamake gusa bw'ibyo yahuye nabyo, yabivuze mu rurimi rw'igifaransa, nagira ngo tubisobanure mu rurimi rw'ikinyarwanda ku batumva igifaransa. Mu by'ukuri channel yacu nubwo tuvugaho dukora ibintu bitandukanye, ariko n'ijambo ry'Imana naryo ntabwo ribujijwe kurivugiraho cyangwa ibijyanye n'ubuhamya bijyanye n'Imana n'iby'Imana. Rero narize ngo tubisobanure mu kinyarwanda ibyo ubuhamya bwe yatanze mu buryo mu rurimi rw'igifaransa. Uyu mugabo witwa Charles Talingano ni umukozi w'Imana. Ni ubwenegihugu bwe n'ubwo muri Centre Africa. Igihugu cya Centre Africa ni igihugu gihanye imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyangwa se République démocratique du Congo. Ni igihugu kiri mu majyaruguru ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Igihugu cyitwa Centre Africa. Uyu Charles Talingano niho yavukiye, mbese ni il est de nationalité centrafricaine. Hanyuma yavutse mu 1945. Ni umuvugabutumwa mu by'ukuri mu gifaransa bavuga ngo c'est une grande figure du réveil évangélique d'Afrique centrale et de l'Ouest. Ni ukuvuga ngo ni umuntu umukozi w'Imana ukomeye uzwi cyane, cyane cyane bavuga ngo figure du réveil évangélique, ni ukuvuga ngo ni umuntu cyane cyane w'umunyamwuka, cyane cyane ku bijyanye n'ububyutse mu buryo bw'umwuka. Ni umuntu uzwi mbese muri Afurika yo hagati ndetse n'iy'uburengerazuba. Ubu ngubu afite imyaka 81. Uyu muntu umukozi w'Imana witwa Charles Talingano
mu 1977 niwe yari aryamye nijoro saa sita abona umuntu uje uri mu muco mwinshi cyane, aramusanga aramuganiriza, aho ngo niwe yatangiye kumenya Imana, atangira kumenya gusenga, mbese niwe yakijijwe yamenye Imana. Hanyuma mu 1978 yagiye gukorera mu Bufaransa, ibijyanye n'umurimo w'Imana mu Bufaransa. Hanyuma mu 1986 yakoze igiterane i Kinshasa, mu mujyi wa Kinshasa muri Kongo, mu mugwa mukuru wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, i Kinshasa. Yakoze igiterane mu 1986. Noneho hari aho ngaho mu giterane yumva ngo umutima uramubwiye ati, umutima umubwira ko agomba kureka akazi, kuko ico gihe yari uwo bita inspecteur commercial dans la société du pétrole. Ni ukuvuga ngo yari umuyobozi mukuru ushinzwe gusuzuma cyangwa kureba ibijyanye n'iyo sosiyete icuruzaga peteroli cyangwa se ibijyanye n'amaesansi n'ibindi ngibyo. Mbese yari umuntu ukomeye, ariko ngo umutima uramubwiye ati nareke akazi akaveho, kandi yarahembwaga umushahara mwiza ukomeye, amafaranga menshi cyane rwose. Umudamu witwa Astrid aramubwira ati, none se ugiye kuva ku kazi gute? Ukorera Imana ariko nanone ukomeza ukora n'akazi, urakuva ku kazi ariko gatunze imiryango n'ibindi byose nk'ibyo. Aramubwira ati, rwose madamu wanjye Astrid, ibyo uvuga bishingiro, ariko niko nusi umutima umbwiye. Ubwo ni ukuvuga ngo ni umutima w'Imana nyine, ubwo Imana yashatse kumutima mu wundi murimo w'Imana. Hanyuma twihuse, yagiye gusenga, yiha ko agomba gusenga iminsi 50 mu cyumba cy'amasengesho, iminsi 53 asenga amasengesho yo kwiyiriza. Kwiyiriza nyine ni ukuvuga ngo kwiyiriza no kuburara cyangwa se kutajya nijoro byose, mbese ni amasengesho ya jeune. Hanyuma ari aho ngaho mu masengesho, yumva umuntu amukoze mu gituza. Ako kanya ngo yisanga mu ijuru, ise retrouve au ciel, ngo yisanze ari mu ijuru. Ubwo ni uko mu buryo bw'indoto cyangwa se birumvikana mu buryo bw'umwuka nyine. Noneho ageze aho ngaho, aho mu ijuru cyangwa se au ciel niko yabivuga mu Gifaransa, ngo abona imbere ye hariho icyo bita boulevard. Arababwira ati, barimo kubwira abakristo, barimo kubwiriza ati nimba ari umuntu waba warageze mu Bufaransa, ati ni nkako hari ameze ahantu hari boulevard imwe yo mu Bufaransa. Boulevard ni iki? Ubundi magambo make ni ukuvuga ngo ni imihanda minini cyane migari, aho usanga imodoka 4-5 zigenda mu cyerekezo kimwe, mbese imihanda minini, ahantu quartier imihanda minini imeze neza, iyo niyo bita boulevard. Noneho ngo ageze imbere abona aho ngaho iyo boulevard, mbese imbere yari nk'iyo mihanda, abona abantu bagenda bacana mu bagenda bagaruka, abandi birukanka. Aravuga ngo arimo abona abantu bameze nk'abasazi, mbese ni ukuvuga ngo ni stress y'ubuzima turimo, abantu bagenda, abandi bagenda bagaruka, abandi baje mu kazi, abandi bagaruka, abandi bari mu biki, abona abantu bagenda benshi cyane. Muri abo bantu ngo yabonyemo abapasiteri bari bafite za Bibiliya, abonamo n'abandi bantu bagenda bavuga ku ndimi, nawe ajya inyuma yabo. Hanyuma ibe yarazi ko bagiye mu rusengero, kuko yabonaga bafite za Bibiliya, abantu bavuga bishimye, bavuga mu ndimi, ati reka aje inyuma yabo. Noneho akanya gato, ku ruhande rwe hari ahantu hari ico bita kioske cyangwa boutique. Abona umuntu kuri iyo boutique cyangwa kioske, aramuhamagaye, aramubwira ati ngwino hano, vayo hano. Ariko abona iyo kioske cyangwa iyo boutique ngo yubatswe anor, ni ukuvuga ngo mu izahabu, yubatswe mu bw'izahabu, yubakishijwe zahabu. None yumva umuntu aramuhamagaye ati Talingano, kuko yitwa izina ryo, yitwa Talingano. Ati Talingano, ngwino hano, vayo hano unsange hano. None arikanga, aravuga ati, si uyu muntu ninde unzi? Uyu muntu uzi izina ryanjye hano ninde? Noneho aramubwira ati naze hano. Araza, aramwegera. Noneho uwo mugabo wahamagaye Talingano yari afite igitabo kinini,
arakibumbura cyangwa se aragifungura, hanyuma ngo uwo muntu afata urutoki rwe arushinga ku izina rya Talingano. Ni ukuvuga ngo muri icyo gitabo hari handitswemo izina rya Talingano, handitswemo izina rya Talingano, ariko iryo zina ryandikishijwe izahabu. Donc son nom était écrit en or. Donc iryo zina ryo ryanditswe izahabu. Noneho Talingano abwira wa muntu ati okay, ni byiza, atariko reka maze nanjye injye mu rusengero, inkurikira bariya bagiye gusenga, nanjye banjye gusenga, ibindi turabivugana nyuma. Kuko arimo ashaka gukurikira ba bantu yabonaga bafite za Bibiliya, abandi bavuga ku ndimi bagiye gusenga. Uwo muntu aramubwira ati bari ubona ntago barimo kujya mu rusengero, ati ahubwo barimo kujya muri Gehenomu. Ubwo ni ukuvuga ngo barimo kujya muri Gehenomu, cyangwa se ashaka kuvuga ngo il se dirige en enfer. Donc ni ukuvuga ngo barimo kujya muri Gehenomu, mu muriro mbese, mu irimbukiro mbese. Talingano aratangara. None se ko mbona bafite za Bibiliya, abandi bavuga ku ndimi, none se kweri abantu bafite za Bibiliya bajya muri Gehenomu kweri? Ko ndarimo kubyumva. Umuntu aramusubiza aravuga ati bariya abantu ubona bafite Bibiliya ariko ntibafite ijambo. Ni ukuvuga ngo bafite Bibiliya ariko ntibafite ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo kugira Bibiliya no kugira ijambo ry'Imana biratandukanye. Donc kugira Bibiliya, impapuro izi Bibiliya izisomwa, kuyigira no kuyisoma no kujyana ntibisobanuye ko ufite ijambo. Hariho Bibiliya yego niyo idufasha kumva ijambo ry'Imana, ariko hariho Bibiliya no kugira ijambo ry'Imana nyaryo, biratandukanye. Nibyo bamusobanuriye. Noneho abwira abantu wa muntu, noneho ni ukuvuga ngo rero uyu Talingano umuvugabutumwa agenda rero arimo kubwiza, abwira abantu ati hari abantu usanga bitwaza za Bibiliya, bavuga ku ndimi, basenga, baje mu byumba by'amasengesho, bagira gute, byose tubona hano hanze, abenshi ari kwigaragaza, ariko ugasanga abantu bitwaje Bibiliya ariko ari abarozi. Umuntu witwaje Bibiliya ariko ni umurozi. Umuntu witwaje Bibiliya afite urwango, yanga abantu. Umuntu witwaje Bibiliya agenda avuga abandi n'ababasebya. Ugasanga abapasiteri bamwe bafite za Bibiliya ngo ariko batumvikana n'abandi bapasitori bagenzi babo. Mu magambo make, ubu nibwo buhamya nshaka kubabwira, kubusobanura nabuvuze mu magambo make, musobanura mu Kinyarwanda ibyo uyu mukozi w'Imana Talingano Charles yavuze mu Gifaransa, avuga ubuhamya bwe. Ni ukuvuga ngo ibi byose muri rusange isomo ririmo ni irihe, cyangwa se amasomo arimo ni ayahe? Nawe umaze kubyumva wakwikoramo isomo ryawe wenyine mu by'ukuri. Ariko ngiye kuri nabyumvise ni iki? Ni ukuvuga ngo usanga abantu benshi basenga, baje mu rusengero. Burya kujya mu rusengero uko tubona hano hanze aha siko kuba umukristo, biratandukanye. Isomo nakuyemo ni uko uko abantu babona abantu hano hanze aha siko Imana ibabona. Urumva ko izina rya Talingano yasanze ryandikishijwe n'izahabu muri ico gitabo umuntu yamweretse, ça veut dire nta wundi muntu wari uzi ko izina rya Talingano ryanditswe mu izahabu. Ça veut dire ubu ngubu yanditswe mu gitabo c'ubugingo mu yandi magambo, ariko nta wundi muntu ubizi. Ni ukuvuga ngo Imana yonyine. Abantu bahora bacana imanza runaka, ugasanga uriya muntu afite Bibiliya, arasenga, ni umupasitori cyangwa ni umuvugabutumwa, ni umunyamasenga, abantu bakumva ko niwe mukristo, niwe umeze neza, ni azajya mu ijuru, bakumva ko ari we mwiza. Akaba n'abandi bavuga ati uriya we ntacyo ashoboye. Ibyo byose isomo rimwe ni uko abantu batagomba gucirana imanza, kubera ko ntuzi umuntu uzi abantu neza ni Imana. Kuko rya zina rya Talingano ryanditswe muri cya gitabo ryandikishijwe n'izahabu, ni Imana yonyine ibizi, ariko abantu ntibabizi. Rero ikindi isomo nakuyemo ni uko ni ukuvuga ngo nta gucana abantu imanza. Ikindi ni uko abantu bagomba kwirinda kugenda mu kigare. Abantu benshi kuja gusenga ngo kubera ko ni umuhango gusa, ku cyumweru barasenga, ku wa gatandatu barasenga, cyangwa iki imihango amadini, abantu bagendera abenshi mu kigare gusa ngo ni umunsi wo gusenga, ariko ntaramenya Imana neza. Rero ni ukuvuga ngo abantu birinde kugenda mu kigare. N'iryo somo ndakuyemo, umuntu ashobora kuba muri sosiyete, mu matorero n'ahandi hose, uwo muntu, ubwo ni urugero rumwe, umuntu umwe X, babona ko hari umuntu uri aho wenda bakumva ko atari umukizwa cyane, adakijijwe, ariko ibyo nta muntu n'umwe ushinzwe kubimenya, Imana niyo ibizi. Hakaba n'abandi bagaragara cyane, bakumva ko ari bo bakristo, ari bo bajya mu ijuru. Ibyo byose
isomo ririmo nta gucirana abantu imanza, kuko nta muntu uzi umukristo neza. Umuntu umuzi neza umukristo wanditswe mu gitabo c'ubugingo ni Imana yonyine. Rero ikindi ca kabiri, twirinde ico bita amarangamutima no kugendera mu kigare. Umuntu amenye Imana ku giti ce. Ayo niyo masomo nakuyemo. Ikindi ni ukuvuga ngo rero usanga abantu basenga mu by'ukuri bagira gute, ariko ugasanga wa mugani umuntu afite Bibiliya, umuntu ajya mu vyumba vy'amasengesho arasenga, ariko ni umurozi. Umuntu ajya gusenga ariko afite urwango. Ni ukuvuga ngo mu gifaransa la haine, yanga abantu, yanga bene se, yanga abo basengana, yanga abo bakorana, yanga ibintu nk'ibyo. Gusa urajya he? Uritwaza Bibiliya ariko ufite urwango. Abandi bakaba bafite Bibiliya ariko bafite bitwaza Bibiliya ariko bavuga abandi nabi. Mu by'ukuri ibintu byo gusebanya hano hanze aha bireze. Ugasanga umuntu wenda X, Y yabonaga ndamuvuga umuntu witwa X na Y. Y yabonaga X neza, rero yabona ari umuntu mwiza kandi amukunze n'ibiki, uwo nguwo ni Y abona X neza. Ariko uwundi witwa Z akaza akabwira Y, akamubwira ati urabona X ni mubi cyane, ni umugome, akamuvuga nabi, kandi wenda akanamuvuga nabi, wa muntu X ntaco yibere, nta kibazo, nta kosa yamukoreye, ariko kuko atamwishiyemo, amwanze gusa, atamukunda gusa, atajyanye nawe mu mwuka wiwe, mbese agahita akamwangisha Y, akamwangisha abandi bantu, umuntu akamwangisha umuntu kandi nta kibazo afite. Wa muntu mu by'ukuri, wa muntu ni umurozi. Buriya nibwo witwa uburozi, kuko uroga ubugingo. Kwangisha undi muntu ntaco agutwaye n'iki, gusa ugapfa kubona umuntu arakwanze. Ugasanga muri ino minsi ugasanga umuntu araje gusa arakwanze, akuvuze nabi, ntaco wamukoreye, ntiwamwivye, ntiwamututse, nta kibi wamukoreye. Ibyo nivyo byiza, ugasanga abantu bitwaje Bibiliya ariko bagenda bavuga abandi nabi. Nta muntu ushinzwe kuvuga umuntu nabi, kuko nta muntu waremye. Buri muntu afite uburenganzira bwo kubaho. Umuntu agomba kureba ibye. Ugasanga abandi ngo n'abapasiteri bamwe bafite bitwaza Bibiliya, n'abapasiteri bakora umurimo w'Imana, ariko ngo batumvikana n'abandi bapasiteri. Wenda nimba pasiteri yasenga muri dini runaka, ugasanga runaka ntibahuje, ntibumvikanye. Muri make aya niyo masomo nakuyemo. Ubwo rero umuntu uzajya mu ijuru ukora neza, nubwo atogaragara hano busanzwe, Imana ni iz'abantu, Imana ni iz'abantu. Abantu bareke gucana imanza, Imana ni iz'umuntu ku giti ce. Ibindi byose ntaco tuzi, Imana niyo ibizi. Murakoze nshuti bavandimwe, iri ni ijambo ry'Imana n'ubuhamya twari tuzi ngo dusobanure mu Kinyarwanda bw'uyu mukozi w'Imana witwa Charles Talingano. Ni umukozi w'Imana mu by'ukuri ukomeye cyane. Ushobora no kujya kuri YouTube ukandikaho Talingano Charles, wamubona. Ni umunyamwuka cyane rwose, ugira kwizera, ukomeye cyane. Yagiye avuga n'ibintu by'amagambo, ibintu byo kwatura, avuga ati ibyo watura nibyo bikubaho. Ati mujya muba il faut être très attentif mu kwatura, confesser ibyo uvuga, kwivugaho ibyiza no kwatura neza. Iyo watuye ibintu bibi bikubaho, iyo watuye ibyiza bikubaho. Ibyo nabyo yagiye bivuga, gusa ni amasomo nagiye nkuramo. Murakoze cyane nshuti bavandimwe, ariko nanone mujye mukanda subscribe nayo kugira ngo tuzajye tubagezaho ibintu bitandukanye kandi byiza byubaka. Murakoze cyane.